kudusubiza muri nyabingi naryangombe naryangombe ye umuco wabo busigasire sinkwanze ariko seka nkubaze roba umuco nuko tera abantu cyuhagiro cyangwa ahubwo umuco twagukugira ubupfura twagakwiye kubwira abantu kugira ubupfura icyabese ubunyangamugayo so gutera abantu cyuhagiro ahubwo umuco nuko kugira ubunyangamugayo nuko kugira ubupfura ubudakemwa ubumuntu ubudakemwa indangagaciro sibyo nibyo ngibyo nico cyitwa umuco tukamenye ko reka tujye tubisobanura neza abantu babyumve yego byangombe nekeza kamwemera ryangombe afite se yitwa ryangombe ryababinga akariwe mukuru w'imanwa urukumva tukagira imana yohereje Kristo Yesu akaruwe muremyi guko mbere na mbere yavuze ngo jambo yarariho jambo ariwe twizereyemo kujya ngo tugize kuki kumana yego uyu munsi umuntu ubandwa yizera ryangombe kujya ngo amugeze kuri se babinga uranyumva neza hanyuma ndashaka abantu baze kumva iki kintu neza yego hari inkubiri yo kugarura umuco ariko umuco rimwe na rimwe bakana wica igikomeye se kirahuri n'igikomeye si uwakoze kirahuri ahubwo igikomeye n'uwabumbye n'uwakoze umucanga uvamo ikirahuri niwe ukomeye uwo ninde rero n'uwiteka njya ngo ndakubwira abantu ugasanga umuntu ari kwigisha mu rusengero kwakira viza ugiye hanze uri indege ntago igikomeye ari ukuri indege igikomeye ni ukugera mu kirere ukamenya uwahanditse icyo kirere iyi ni Humura Program TV umuryango mugari w'ijambo ry'Imana ishakiro ry'ubutumwa bwiza uhawe ikaze gino nawe dufatanye kwamamaza ubwami bw'Imana Yeseka nizere ko umeze neza uri amahoro shuti wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu nge nitwa Prince Robert wowe ugeze hano bwa mbere kora subscribe kugira ngo ukurikire ibiganiro byacu umunsi ku munsi kuri kamera ngiye kuganira na Pastor Shimie abantu benshi bamaze kumumenyera kuri iyi mihanda yacu cyangwa se kuri izi YouTube zacu akunda kudutaramira akatuganiriza mu mpuguro z'ijambo ry'Imana ndetse no ku muryango n'impamvu mba namuhamagaye kugira ngo twicare tuganire mushumba umeze ute ehwana meze neza ndabona malaria iri kugendikira malaria imaze iminsi iri icyorezo mu byorezo birimo gutera Rwanda nayo bayishyiremo aha ati malaria imaze iminsi ari icyorezo ariko malaria n'ubundi ni icyorezo ubundi ni icyorezo ahubwo nuko rimwe na rimwe gusaba atabimenya cyangwa se babyibagiwe cyangwa se ifite n'umuti wenda uzwi uranga kwaritemu hari ukuntu uyu mwuga kagasha gukira umuti wa malaria ntabwo uraboneka niyo mpamvu wahindaguranya buri munsi kororokwini maradogizine fasedari kinini uyu munsi tugeze kuri kwaritemu nayo ngo bagiye kuzana none by'ibinini bibiri ugusumva hazazabwo ni inshinge ariko hari iyo umuntu iyo yamurenze bamutera ishinge inshinge zirahari bara nazo ni kinini nibyo ngibyo reka twiyizire duhereye mu miti ejo bundi nabonye hari mushiki wanjye nkunda bitwa Clarisse yakoze ikiganiro avuga ukuntu ubuvuzi n'idini bisa nk'aho ari ibintu bicomekanye kandi mu buryo bw'ibanga mu isi y'umwuka baba bifite ikintu bisobanura abantu bazajya kuri vase donere bagikurikira icyo kiganiro numvise ari cyiza rero ndabishamikeho nanjye ngiye kugaruka ku kitwa umuco uri kumva yego umuco n'imyizerere sibyo yego uyu munsi mu Rwanda mbona ikintu kimeze nka revolution cyangwa se inkubiri ariko isa inashamikeye no kuri Afrika yego muri Afrika bagira ikitwa panafricanism donc ni imbaraga z'abanyafrika ngo bashaka kugarura ibintu byabo kandi wakora ubushakashatsi no mu mboni zawe ukabona n'ubundi byarenze oya bya amazi yarenze inkombe bari kugarura byamaze kugaruka kuko niyo bakumenye kuri umu panafricaniste ukomeye yego nakora kwa ba Dr. Rusa uri mu mazi abira pasta ndagaruka rero no ku muco n'umuco nawo nuko yego turi kurwana intambara ivuga ngo umuco waracitse sibyo bitewe n'ibyo tubona abana bagenda bakora abagenda bakora ubusambanyi ukabona ni ibintu by'indaga kamere abinjiza ubutinganyi abinjiza feminisme urukumva abinjiza uburinganire ariko bushamikiye butari uburinganire bw'ukuri
burimo buri gondi burimo buri gondi aha naho tugiye kuganirira yego donc iyi nkubiri yo yo kugarura umuco ariko nanone bakawugarurisha ibindi bintu mu byakuyeho nabwo ari jambo ry'Imana nabwo kabona bishometsemo ibindi ejo nabonye ikigando Twitter rutanga rw'amaboko umupfumu ubyemera ufite n'ikigo cy'igihugu cy'umuco yemera ko apfumura ari umupfumu burangiye mukunda kubikusha bana no mu nkubiri zose zo kurwanya gusenga arimo arimo ariko nge nga mukunda kubi uzimavu mukunda buriyange aho kugira ngo wiyorobeke wambare ishusho yo kwera wagaragaza ukuri kwagaragaza ukuri kwa ubone nge nkunda abantu babiri utangwa amaboko ndasarongo kuko bagaragaza ko arabapfumu buna nubwo babihisha kabisa rero aho ibintu byo kwigira nkamano y'Imana ngo mwe urawe wagiye kuzimu mukanya ngo amaraso y'Imana wejya oya cyangwa se baba bishop n'abapotre bacu tubona urabona umubeshye buriya baraba barakoze icyo bibiri ivanga ngo barakonje cyangwa se barabizi barabizi bahisemo kimwe kandi baranagitangaza baranafiyeri yayo ariko mano y'Imana we aravuga ngo munavuye kuzimu munajyanye na rugagi mukandi kanya hagasenga mukandi kanya gatubura mukandi kanya gatubuza inzoga agatubuza n'isengesho urawe n'umujura sibyo donc bariya nibo babi cyane ariko uyu muntu wemera akavuga ati mbo shamikiye kuri iki sibyo it's my choice hanyuma umuco umuco ageze ku cyambo n'abayobozi bakuru rutanga rw'amaboko arimo kwatera icyuhagiro kasije n'icyubahigiro bona harimo no kubatongera n'abapfukamishije ari nabatongera aha sibyo mu rwego rwo kugarura imbaraga z'Imana y'i Rwanda hanyuma uri pasteur yego uri mu bantu babwirije ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ahantu henshi yagiye atandukanye iki kintu cyo kugarura kabona ko harimo n'imbaraga cyangwa se n'uburyo gimbitse bwo kugarura umuco wa kera wo kubandwa no guterekera no kuragura sibyo wowe ubona uti na buriya ico bita iyobokamana niki iyobokamana kugeza uyu munsi ubwo tugiye gusenga imana ebyiri yego hari imana yo mwijuru imana yo mwijuru ariyo rurema nubundi urakomba anga suwiteka uwiteka akaba ni imana rutanga rw'amaboko agiye kugarura ariyo mana y'i Rwanda yes ariko mu mvugo zo gusobeka nkwesha ikinyarwanda mu mvugo z'urusobe arukuntu bavuga basobekamo donc ikinyarwanda cyavuga sanka berekana ko ari rurema cyangwa se rugira oya reka tujye tubisobanura neza abantu babyumve yego byangombe nekeza kamwemera Ryangombe afite se yitwa Ryangombe rya babinga akariwe mukuru w'Imana urikumva tukagira Imana yohereje Kristo Yesu akariwe muremyi kuko mbere na mbere yavuze ngo jambo yari ariho jambo ariwe twizereyemo kugira ngo tugize kuki ku Mana yego uyu munsi umuntu ubandwa yizera Ryangombe kugira ngo amugeze kuri se babinga babinga uranyumva neza hanyuma ndashanga abantu baze kumva iki kintu neza yego hari inkubiri yo kugarura umuco ariko umuco rimwe na rimwe bakanawica ugiye kugarura na ugarira ari umuco uranyumva neza icyambere rutanga rw'amaboko yaza kuzana umuco kugira ngo tunawemereze atera abantu icuhagiro yari kubanza gukuraho uriya musatsi wa rasta rasta yari wa Rastafari ni muri Ethiopia wo muri Ethiopia akabanza akawukuraho agakuraho uriya bwanwa akambara amasoso bahita amasoso yego sio bacaga gutya mu mutwe amasoso njya mbona witwa Rumaga Rumaga ajya yambara ayambara na yago mu minsi yashize yara yambaraga uriya ni umuco w'abanyarwanda hamuko ari kugiye gutera icyuhagiro ufite umusatsi utari umuco w'abanya Ethiopia ufite ubwanwa bw'abantu ntazi tujya tubona kubara tujya tubona kubara bu ni ukuvuga ngo umuco wamaze kuwica ubwa ngo naguramye kuwigisha
Anyumve neza ntabwo uramenya kuwigisha neza uwo muco kuko mbere yo kuzana uwo muco banza utegura ikijyanye n'iki n'umuco cyose icyo ni kimwe icya kabiri iyo uvuze ngo ugiye kuzana umuco wo kongera gutera abantu icuhagiro no guterekera biraza kugaruka no kubandwa biragaruka kuko niko basengaga ubundi icyo bita imyizere ni iki imyizerere ni ugusenga ikintu cyose ukizeye reka ngo urugero gusibye ko ntabisubiramo ibyo bakora byose ntabisubiramo yego ibi iyo babivuga nje mbyumva cyane mu guterekera nje nabaye mu miryango yakoraga ibyo bintu byombi ibandwa inaterekera ibandwa inaterekera aha bo none bira mahirugiye biraza kunyorohera kubabwira kuza kubivuga neza cyane yewe no kuraguza barabikoraga bimwe bya barutangirwamo bo kubira bakora byo kuragura barabikoraga se ntibaraguraga ariko bararaguzaga kwa nyogo kurubyara mama bararaguraga bagaterekera bakabanuka abantu bamu majyaruguru murabizi ko ibyo ndabizi narabibonye nari umwana mukuru najya narindiyo umunsi banabandwa narabibonye rero kuza kubivuga biraza kunyorohera yego tubihuze n'uwo muco bifuza kugarura usibye ko ni numwanda gute ndaje mbisobanure numwanda tubwire nyine nk'umuntu wabibayemo icambere guterekera n'ugusenga kuko barimo gusenga ikintu bizeye ko kiribuze kugira gute kiribuze gukunda twe dupfukamye turavuga ngo uwiteka mana ishobora byose ndagusabye kugira ngo ungirire neza swat minzu swat nkeneye amafaranga swat nkeneye umugore swat nkeneye uburinzi nkeneye uburinzi nabara nabo niko basenga aragenda agafata inzoga akayishyira ahantu mu nzu yubatse iyo nzu iraza kugenwa n'inzu y'Imana through uyu munsi bayita indaro ariko nimwo imandwa cyangwa waterekera umuzimu nimwe ari yego azi ko ari mwa musanga agashyiramo igicuma kinzoga ikigage umuzimu ngo ni umuzima mu eh arimo aho ngaho donc ariko iyo nzoga wa muzimu nagaza ngo ayinywe ashyiramo n'inyama bashagamye azokeje bakotsa amaburushete bagashyiramo hari ukuntu babiranzikaga arega naye ndabizi izo kuranzika zabaga ari injyama zabananiye bazajye baryaho hanyuma guterekera botsaga amaburushete inyama zigashya akayijyana muri ya nzu y'indaro akayijyana muri kigage akajya kubishyira mu ngabo n'abana bato batwumve ibi bintu bishaka gushuka abantu ngo badusubize mu bintu cyataye agaciro bitakenerewe icyo nkundira ikinyarwanda cyavuga ngo ibyo abapfubirirwa n'abapfumu icyo ni ikinyarwanda ni umugani wasanze njye wawuciye narawusanze ubwo niba uriho rero bishatse kuvuga ko abapfumu bafite ubupfu yego icyo ni kimwe hanyuma mu guterekera ariko izo nyama yego ikimbabaza n'izo nzoga twarazibaga turi abana tukazirya tunaza nzoga tukazimwe nta muzimu zimweye nitwe tuzinyweye hari umuzimu wumvise wazinyweye wapi nitwe twazinyweye n'inyama turaziriye ndashimira imana ko byamvuyeho yego icyo ni kimwe icya kabiri mu guterekera ni mu kubandwa bambaraga impu z'impondo z'ibikoko ingwe impondo baga baraziguze numbaze ngo baziguraga hehe n'abahigi baziguraga n'abahigi baziguraga n'abahigi bakazambara bifite amacumu bakabyina bakenga ibigage icyo ngira ngo ni umwanda ikigage bagishiraga mu kibindi abagabo nk'ijana bakaza bakamuza bagakiramo amacandwe bagakiramo barangiza bagafata imiheha bakamweraho bose uko bangana cyose kimwe icya kabiri bafataga urukoma n'urukoma se ni ibabi ry'umuko ikibabi cy'umuko kuko umuko niwo ni umurinzi bawita umurinzi kuko ni muryangombi inuza yamwikiye ubundi intarengo yamwiciye ni imbogo urere ni umurinzi barabana na wuziririza hanyuma jewe na Robert twajya kunywana ngo dukundane duhane igihango wafataga amaraso yawe ukayashyiramo
nanjye ngafata yanjye nkayashyira kurindi kurindi babi kurindi babi tugashyiramo amasaka nkanywa yawe ukanywa yanjye ngibyo rero ibintu bagiye kudusubiza ngo ni umuco uwo muco urimo n'umwanda bagiraga amahirwe cyane bari batararwara sida nizo zamburugu n'ibyo byorezo ngo ni bya mabaga byari bitaraza none mushaka kutuzana mabaga senzo tuzanywa abantu bongeye bahuza amaraso waba uri umwanda hari ibintu rimwe na rimwe bavuga ngo imana ngo y'abazungu ariko abazungu batwigije kwambara se bra pastor ubutumwa bwiza bwazanywe n'abazungu cyabwa bwanahere no mu misiri ariko ubutumwa bwiza abazungu ninde utazi imana ahubwo twari twarayicuritse tutayizi neza baza ku idevelopa nonese nkubaze niba ari iby'abazungu n'ikinyarwanda no kwiga no kwandika tubireke kuko nta munyarwanda bafuye bakwandika nabonye jo ku ishusho namubonye nanjye ku ishusho namubonye nibe nawe uriya we nibe nawe uriya bizariza ari inyandiko yacu reka mbyemese byo ko nawe bitazafata vuba bizamara imyaka n'imyaka kuko ni haduka imbaraga zituma bigira izo mbaraga nazo zamutwara igihe rwose si mu kiyintege yagize neza ariko azarinda apfa umushinga we utaranize urukumva hari ibintu rimwe rimwe ngo ibintu by'abazungu ngo bazanye ko twiga icyongereza ntituvuge ikinyarwanda cyonyine turebe ko kirenga umutaro si ibintu byacu se yego ntukige cyonyine turebe iby'abazungu ngo bazanye utangagwa mu kugira kudusubiza muri nyabingi naryangombe ye umuco wabo wusigasire sinkwanze ariko seka ngo baze roba umuco nuko tera abantu cyuhagiro cyangwa ahubwo umuco twakugira ubupfura twabakwiye kubwira abantu kugira ubupfura icyambere ubunyangamugayo si ugutera abantu cyuhagiro ahubwo umuco nuko ugira ubunyangamugayo nuko ugira ubupfura ubudakemwa ugira ubumuntu ubudakemwa indangagaciro sibyo nibyo ngibyo nico cyitwa umuco tukagira nibintu kera hari ibintu byitwaga kirazira kirazira tukagira kirazira iyo kirazira zikaba zizwi urukumva noneho nazo zitekerejweho bitewe n'igihe turimo ariko se reka nkubaze kandi n'ubundi mu bantu zirimo nese pastor ko nta muntu ndajya kubona agiye gukora ubukwe ku murenge na nyina cyaramushikiwe aha iyo se kirazira se kirazira nonese reka nkubaze ubundi ko nawe ndabona ko abantu bateretana ko nawe ndabona bafashe mugenzi wa kabati ngwino tujye kuryamanira mu isoko se kirazira usibye nabibonye ibugande ivugande nabibonye hari umugabo n'umugore nabonye bari kugenda muri bisi rwose bagenda bariya bo bajya batuzanira rero mu Rwanda iyo kirazira ahubwo nuko utayikurikiza kirazira yari ikwiye kumera gute reka yari ikwiye kumera ko ubupfura ubunyangamugayo aba bakobwa birirwa bambaye ubusa ku ma social media urukumva nguwo muco ejo bundi ari uwitwa Kiramana abantu barayibonye filime yateguye sibyo ari kugenda kubita abana b'abakobwa bari mu nzira bagenda bambaye ubusa nguriye umuco uwo ni wo muco avuga ati usubire mu rugo kugira gute kwambara uwo ni wo muco ahubwo ubundi nk'abantu kiriya gitekerezo nicyo bagakwiye guhemba yagakwiye guhemba icyo gitekerezo kigisha kubwira abantu ngo nimusubire mu rugo mujye kwambara mwabagore mwe mugenda mwambaye ubusa muheka abana mwambaye n'amapantaro amashati hari ubushati bajya bambara ni ishati imeze nk'ikanzu ikariso igaragara abagore basigaye bagiye bambaye amakora nimusubize buriya ngiyo nguwo umuco twari dukwiye kubwira abantu njya nkurikira ibiganiro by'abadamu b'abanyamurenge bari muri Amerika ugasanga aracyambaye igitenge iribaya acenyeye n'ikindi hejuru ngicyo bita ngiwe umuco umugore najya guheka umwana amenye uko amuheka afata inkosha ese urahetse umwana wambaye n'ipantaro ubundi uwo ni umuco hanyuma aba ari umuco ariko mwadukanye ahandi hanyuma ahubwo umuco ngo ni ukujya guterekera ni ukujya gutera abandi icyuhagiro hari ibintu bitari bikwiye kugaruka urukumva burundu bimeze nta mbaraga zaba zishe inyuma ya biriya bintu za rwihishwa nanjye nakubwiye ngo ibintu byose ubundi mu isi Robert njye umenya ko hari ibintu bibiri bigomba kurwana
n'imbaraga y'Imana n'imbaraga y'umwijima. Ibyo bintu ko ari bibiri. Inzira yose byaba biri gukorwa bigomba guhora biri separate kandi bikorana sirikwe. Bigomba gukora sirikwe nyine. Kandi kimwe kigomba kuvuka kugira ngo ugice kindi imbaraga. Yego. Ikintu cyose uzabona kirwanya Imana. Anti. Antivirus ishusho ryose. Antivirus ubishyira muri telefone kugira ngo ize kurwana na virus. Kurwana virus. Hanyuma mwisi ikintu cyose uzabona kirwanya Imana gusa. Robert niba usenga Imana umuntu akaza kurwanya gusenga anti. Ni antikristo. Yego. Tota Roma. Buriya rero izo mbaraga zize kugarura guterekera no kubandwa twarabivuyemo bamaze imyaka ntazi umubare wabyo abantu barabyibagiwe abantu bamaze no kubyibagirwa urayumva neza ako pastor niyo tubonye n'umuntu ujya niyo tubonye natangiye ikiganiro nshima rutanga rw'amako ko yerura ariko hari abandi bagirwa n'izindi mandwa dufite uyu munsi noneho zo zikoresha ibintu by'amanyanga urikumva dukunda gukora ibiganiro byinshi cyane nazo zikaba zikora mu buryo bw'ibanga aho kugira ngo umuntu yerure ku mugaragaro no kugumya gukora ku ibanga wahitamye arega Robert ubu muri iyi si yose yego aranyumva neza usibye Imana yonyine izi Robert aranyumva neza yego Imana izi Robert ose Robert aho narayo urahaze wapi ibyo narayo murabizi wapi uziko ari ngewe ngewe sibyo ibyo warurimo urabizi ibyo ejo nakoze urabizi ibyo wakoze cyagiye ko ejo utageze hano ndabizi donko Imana yonyine ibyo twakora byose Imana ibibireba ibyo twakwikoza usibyo wambwiye ngo bihishamo no mu bapastoro barimo yego bakora nizo mbaraga kandi bitwikira ijambo ry'Imana ariko rero nkunda kubwira abantu ntago ari iby'uyu munsi ntago bijerora none se soma bibiliya wenda hera mu byakozwe n'umwe gusa bibiliya kubwira ngo abigishwa bajyaga kubwiriza ni Petero ni Paulo ngo akore ibitangaza yego ngo hari umupfumukazi amubonye ibyo Petero arimo gukora ahagukije ikirema we agira imbaraga ati bira bintu sindabikora nubwo ndi umupfumu ariko sindabikora ajya kumwaka imbaraga mbabarira uzingurisheho izo mbaraga zawe uzingurisheho numara kuzingurishaho nguha amafaranga none nkore ibirenze ibyo utekereza ubu dufite abapastoro bagiye za South Africa ku nyanja aho nyanja ebyiri zihurira bajya Bugande ngo araho bazigura bakurayo utuntu baza bitwaje bagiye kureba ba makado n'abandi bakoranaga nabo yego none se nago ubona ukuntu bakora mwibakure y'amavuta wakora mwibakure y'amavuta gusa wakora ku bantu bose bakagwa hasi iyo mbaraga se yagukoreshaga mbere utarakora muri yabakure y'amavuta ejo ndi kuri ya danakiye umugabo avuga ukuntu uno mugabo afunze twarera Imana rubavu burafite yo zirafata n'ikiciro cyayo kiri umunsi umwe yaraje avuye gushaka imbaraga karasabaga atabandi bahanuzi mwese mutuze ninge muhanuzi hano kije nyine kandi ubundi kizabikwereka ikizakwereka urwo rusengero cyangwa izakwereka aho ngaho naho ndi muhanuzi uhanura yego nanubwo ubyemerewe kuko uwo nujya guhanura uraza guhanura ibiri difference kureti yaguhaye connection nayo abo connection se yayiguha nawe yagu kireka nawe wemeye gutambwa kajya mu bitambo areka muri areka bwe Robert ari rwe kesha abantu bibeshye ibintu nabwiye abantu ngo nuzifuze gusa nundi kuko utazi icyatumye asarya nuzifuze inzu ya runaka ngo cyama nkaba nka runaka utazi icyatumye yubaka runaka iriya nzu swati shaka ari muri credit iramodoka agenda mu shaka yibye shaka arayisambaniye shaka yakuye mu mapfumu wowe wabona ngo agendamo ngo runaka ngo arakaze akaze se iyo yayikuye nago ashaka nakoze akayikorera iminsi ayikoreye ntabwo ushaka kubyuka mu gitondo ngo uraba runaka itonde rero nawe ubanze ukore iyo minsi yakoze ubwo bure twubanze ubukore kabisa urakumva hanyuma buriya umuco njyewe nose twigisha umuco buri munsi umuco wa mbere nguyu nimureke gusambana n'inka nk'isazi cyangwa se nimureke gusambana n'inka zihorere uwo nta muco urimo
umuco umugabo ku mugore ubutinganyi ni mu buhagarike uwo nta muco uri bwo ntagari umuco ni ubugoryi akoze kwa twitwe twigisha umuco kurusha bari abantu none se atari ubwa niba uri umutinganyi umukobwa ku mukobwa uwo ni umuco nta muco muri nta muco mu kuva na kera ntagari umuco mureke ibintu by'ubujura uwo nta nta ni mureke ubwe nta mfura yiba nta mfura yiba uwiba ni igisambo mureke guhemukira bagenzi banyu nta mfura yiba bagenzi wawe uwo ntagari umuco urumva cyera umuntu yagwaga amafaranga mutanandikiranwe nabo byabagaho ukabimusubiza amafaranga nabo yabagaho bakoraga ico bitigurana yego wazanaga ikiringiti akaguha idebe akagwibase y'ibijumba mukamuraguze ariko uyu munsi wa none umugabo n'umugore barimo gupfa ibihumbi ijana umwana na se yego barimo gupfa metero imwe y'ubutaka ubonagari umuco gusa umuco wo kwicana wo guhemukirana si umuco wo guhemukirana wo kugambanirana wo kugambanirana urayumva neza cyane icyo bita umuco umwami cyangwa se ingabo zakundaga igihugu yego n'abaturage bakajya kukirwanirira umuco ni ugukunda igihugu yego uwo ni wo muco none umuco uyu munsi ni ukukigambanira sikurambwira baranze ngo umuco ngo icyuhagiro kimutere mu gitondo arabyuka rya rusko muteye icyuhagiro uramwuhagiye mu gitondo aranyereza iby'abaturage uwo ni umuco ntabwo ari umuco umuco ni ubupfura uwo muco dukwiye kwigisha ibyo ngibyo nta byo gutera icyuha cyo kutugara mu ryabo ngo ryangombe ntacyo bimaze yego reka twizere imana rurema uwiteka nyiribi wabumbye isi n'ijuru ibyo nibihagije urwanda nirwisanzeho uwo muco reka twemere uwo muco da urwanda nirwisanzeho niyatubwire umuco waremye urwanda akarubumba tuko habayeho abarwanyi bagenda barwagura ni nk'uko wubaka iwawe si wubaka iwawe ntabwo uwagura buri munsi si uko wagura se kugira ngo ubigenewe kugira ngo nyine ukomere uwahaye uwo muntu waje kurwana icyo gitekerezo aho igitekerezo cyavuye cyo kuragura mwaharebye iyo mbaraga akaba yo mwubaka uwo muntu wamuhaye igitekerezo areka aho ubundi kamwiye ruba ntureba ikirahure kidukingisha yego inzu igikomeye si ikirahure n'igikomeye si uwakoze ikirahure ahubwo igikomeye n'uwakoze umucanga uvamo ikirahure niwe ukomeye uwo ni nde rero n'uwiteka njya nkunda kubwira abantu ugasanga umuntu ari kwigisha mu rusengero ngo kira viza ugiye hanze uri indege ntago igikomeye ari ukuri indege igikomeye ni ukugera mu kirere ukamenya uwahanditse icyo kirere igikomeye si ukurira indege ahubwo igikomeye ni ugutekereza uguhaye kubaho uguhaye umwuka ntekereza ko ari umuco rero pasita tuganiye byinshi umuco wawe wumvise nawumvise hanyuma tujye kuragura njye sinzajyayo dusubire mu guterekera njye nabanjye ntabwo tuzajya dusubire gutera abantu icyuhagiro hari abazasubira neza ariko ntacyo bitwaye icyuhagiro uburezi afite uburenganzira bwe hanyuma abo twizera kimwe reka tuganire yego n'abo tutizera kimwe ni uburenganzira bwawe si byo byiza rwose wowe ujya kuragura no gutera abantu icyuhagiro kibatere rwose uzaza uzamwuhagire ndaza kubisubiramo ni umugani w'ikinyarwanda ngo usubiremo iby'abapfu biribwa n'abapfumu ni uburenganzira bwawe natwe tuvuga ibi ngibi wumva ko ari uburenganzira bwacu ariko uruze gutera amabuye ikibi dore ngiki ni uko baza basenya iby'abandi abizera imana rugira cyangwa se abazungu mutureke tuyizere abizera iy'i rwanda niba twararindagiye twarindagiye neza yego abizera iy'i rwanda safa kuko n'ubundi no mu bapfumu habamo abibu none se iyo ubwiye ngo kiranga inzuzi ari ujya ku mapfumu adatwaye amafaranga ntibibaho se wapi none ngo mu rusengero ngo baratanga ngo amaturo hari umuntu bayatse mu mufuka umuntu batse amafaranga mu mufuka ngo ature azaza abishinje pasita reka twitse ku musozo w'ikiganiro cyacu murakoze cyane dushimire abantu mwese mwadukurikiye mu kiganiro cyacu
Komantere zanyu zirakenewe. Zirakenewe rwose batubwire uko babyumva. Uko mubyumva. Hanyuma mwakoze kubana natwe. Ariko mwibuke gukora subscribe na data kugira ngo ibintu bigende neza. Tubwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom. Shalom.